Ari ukuri, ntabwo abo bahembwa, imihanda ntayo. Ubwo ni ukuvuga ngo M23 yabitangiye urundi rugamba rukomeye cyane rwo kubaka rero igihugu, ibyo ngibyo ihereye muri Kivu. Ngira ngo uyu munsi probabilité cyangwa se amahirwe ahari menshi ni uko ibyo M23 yasabaga bigomba kwemerwa noneho, kuko kuba uyu munsi inzego z'ubuyobozi zamaze kujyaho, ntabwo nzi niba hari umuntu uzaza ngo avuge ngo muveho. Biragoye, n'amahanga ngira ngo afite ibyo avuga, ngira ngo bizayagora. Ariko ntabwo tugomba kwirengagiza ko Felix Tshisekedi yari yashyizeho undi guverineri. Araza kuyoborana ate n'uwa M23? Ubwo umwe azahayobora mu buryo buri virtuel, undi ahayobore mu buryo bufatika, kuko uwo Tshisekedi yashyize hari gukorera muri Beni, mu gihe M23 abo yashyizeho bari ku kibuga, kuri terrain. Ubwo nyine ntabwo nzi niba uwo Tshisekedi yashyizeho azajya atanga amabwiriza ku.